Ndabashimiye Imana yo mu ijuru umugisha yandongeye ndagarutse nzajya ngaruka kenshi mbabare ntuzandambirwe numva nanjye binejeje kuza tukaganira kandi ntekereza ko message iyo natangiye ari yose atari y'ubusa. Ikintu cyose kivuga Imana ntagiye na kimwe kiye cy'ubusa. Reka dushime Imana rero twumva ijambo ry'umunsi. Data twese Mana nziza, Mana ikiranuka, Mana y'amahoro, Mana y'urukundo, ndagushimiye cyane ndaguhimbaje, uzamura icyubahiro, urera urakiranuka, uruwera, uri Imana nziza, uri Imana nzima, uri Imana yo kubahwa, uri Imana yo gusingizwa, uri Imana irimo ibyiza byose. Ndagushimiye cyane kuko igicamunsi, ngushimiye kubw'uyu mwanya mwiza, umwanya w'ijambo. Reka Data mwiza ubiherwe icyubahiro ko mba numva nshaka kuvuga ijambo, mba numva nawe ndi muri presence yawe, nubwo mbishobora gake ariko ndabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane. Uyu munsi rero nifuje kubaganiza ubwo nijoro nabazaga umwuka wera, ese nze kuvuga kuki, nze kuvuga kuyihesije, nze kubaganiriza kuki. Mwuka wera arambwira ngo nze kubaganiza ku ijambo rivuga ngo ubuzima Imana icishamo abantu bayo, ubuzima Imana icishamo abantu bayo. Reka turebe muri Luka igice cya 4 kugeza kuri 4. 1 kugeza kuri 4. Kugeza kuri 4 haravuga ngo Yesu yuzuzwa umwuka wera, ngo ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka mu butayu, amarayo iminsi 40 ageragezwa n'umwami Yesu. Hano ijambo riravuga ngo Yesu ajyanwa n'umwuka mu butayu. Noneho titiri ikavuga ngo ubuzima Imana icishamo abantu bayo. Abantu bayo ni abantu bayoborwa n'umwuka wera. Abantu bayoborwa n'umwuka wera nibo umwami Yesu ajya afata, umwuka wera ajya afata akabajyana mu butayu, akabacisha mu butayu. Tuzi ko urugendo rw'Abisiraheli ari nabwo bwoko bw'Imana, ari naryo shyanga Imana yari yatoranyije kugira igaragaza agakiza kayo, babanje guca mu butayu. Rero ijambo rivuga ngo ubuzima Imana icishamo abantu bayo. Rivuga ngo Imana ibanza gucishamo abantu mu butayu kugira ngo ibageze aho bagomba kugera. Hano urabona ko utangira ni Kristo, baravuga ngo ajyanwa n'umwuka mu butayu, ngo amarayo iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi. Bijya bishika ko Imana iduhereza umwanzi akatugerageza atari uko twanze, akatugerageza kugira ngo duhinduke, tumere nk'izahabu iciye mu muriro, tubashe guhinduka abandi. Noneho dukomeza twibaza ngo ni ibiki bibera mu butayu. Habamo kubabara, nyine urabizi, habamo amarira, habamo ubuzima butandukanye ariko butari bwiza. Gusa icyiza cyabwo ni uko duhora dushima uko byagenda kose. Hari ubwo tuba tutari twabihishurirwa, ariko iyo umaze kubihishurirwa utangira no kujya ubwira umwami Imana ngo ese none ni iki gikurikiyeho, iki ko nkirangije, iki ni iki gikurikiyeho. Ni ukuvuga ngo ni ubuzima bw'intambara, ni ubuzima bw'intambara. Hari naho bakurasa ukagwa hasi ariko ukongera ukeguka. N'abantu bagiye ku rugamba barabizi, ni intambara, kandi akenshi usanga izo ntambara zibera mu mashyamba, zibera hehe, ni ahantu hatagaragara. Pawulo avuga ngo turababazwa, niko Pawulo ngo impande zose. Mu Bakorinto ba 2 igice cya 4 umurongo wa 8. Igice cya 4 umurongo wa 8 haravuga ngo dufite amakuba impande zose, ngo ariko ntidukuka imitima,
dufite amakuba impande zose. Yesu aravuga ngo ab'isi ntibabakunda, ntago babakunda kuko mutari abayo. Niyo mpamvu hariya umwuka yarajyanye Yesu mu butayu ngo ageragezwe n'umwami w'isi ari we Satani, ngo ageragezwe n'umwanzi. None ab'isi ntibashaka kubakunda, ariko ni ibikoresho. Kera mu minsi ishize narebye urugendo rw'ubuzima bwanjye, ndangije numva nahamagara buri muntu wese wambabaje ngo mukore mu ntoki ntiwarakoze ngo mushimire, ngo warakoze kuba igikoresho cyo kugeragezwa kwanjye. Ariko muri ibyo byose ntibidukuraho gushima Imana. Turababara ariko twajya no gusenga tukavuga ngo nubwo bimeze gutyo, nubwo tubabajwe, yo baravuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira nambaye ubundi, ngo ariko Uwiteka Imana ishimwe. Sibyo? Ntibidukuraho gukomeza gushima Imana. Noneho Pawulo akomeza avuga ngo dufite amakuba impande zose. Sibyo? Dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima. Ntabwo dukuka imitima. Nibyo ko turababazwa tukanataka, ariko umwuka rero ba muri twebwe aradukomeza, aravuga ngo mukomeze urugendo. Ngo ariko ntidukuka imitima. Turashobewe ariko ntitwihebye. Turarenganywa ariko ntiduhanwa. Dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Ngo umukiranutsi naho yagwa ntiyarambara. Niho guteganya aramutse aguye. Bivuga ngo muri za ntambara hari ikiza kikamukubita kikamugeza hasi, ariko ntabwo dutsindwa. Niko Pawulo avuga ngo dufite amakuba impande zose. Bivuga ngo ukiri muri iyi si ukomeje urugendo mu ntambara. Niko muri yo havuga ngo nkiri muri iyi si nkomeje urugendo mu ntambara. Nuvuga ngo iyo kimwe kivuyeho urwana urundi, iyo kindi cyavaho ukarwana urundi. Pawulo akomeza, urabona ko yavuze imibabaro duhura nabyo. Hari naho yageze aravuga ngo ndirata amajuru nagezemo, agera naho yirata imibabaro. Aravuga ngo niba ari gusonza ndibo babashije gusonza, ntabwo yabashije kwirata kuko yari yarize ko yari umutware hariya w'abasirikare ibintu nk'ibyo, ariko yirase imibabaro kuko yari azi ko imibabaro ngo mureke ibibagerageza bisoza umurimo wabyo, ngo kuko ibibagerageza ngo bibatera kwihangana, kandi byabatera kwihangana bikabatera gushima Imana, ngo umunsi wo kugendererwaho. Nuvuga ngo ibi bigeragezo biradukamura bikadukuramo. Uriya muririmbyi yaravuze ngo mvugutira inkamba zose zimvemo. ngo urebe mu mutima hihishe hijimye ntabasha kubona, ngo mvugutira inkamba zose zimvemo. Nibyo biba bikenewe ko ibigeragezo tubicamo, turarira tukababara, tugatangira tukaba nka Yohana, tukabaza ngo ese ni wowe uzaza cyangwa dutegereze undi, tukibaza si Imana twavuganye nayo niyo. Ariko umwuka wera kuko abazi ko arimo aradukuramo inkamba, umutima ukomeza kureba imbere. Sibyo? Umutima ntabwo ucika intege. Kandi murabizi iyo birangira neza. Ntuza Pawulo ajya kurangiza urugendo yaravuze ngo narwanye intambara zo kwizera, ngo avuga ko yabonye ikamba, ndaza kuhabasomera, ngo ibindi byose mbisigiye umwami. Nuvuga ngo urugendo rwe ku isi yararurangije. Umuntu wagize intambara nyinshi muri Bibiliya yitwa Dawidi, ariko ajya kurangiza yabwiye umuhungu we atuzubaha Imana. Ntiyitaye ku mubabaro yanyuzemo, ntiyitaye ko yatekereje ko Imana ishobora kuba yaramutaye mu ntambara, ariko nyuma yaraza umwana we kuzubaha Imana no kuzubaha amategeko y'Imana. So rero ngo turababazwa ariko ntabwo ducika intege. Tuzi amakuru ya Stefano bamutera amabuye mu byakozwe igice cya 7 cyose. Bamutera amabuye, amaraso atangira kugira ibisebe, yarababaraga. Twese dufite umubiri, tuzi umubabaro w'uruhu, yarababaraga, ariko we atangira kubonekerwa na marayika, atangira kujya mu iyerekwa, atangira ababwira ku intangiriro ukuntu isi yaremwa, ababwira ukuntu Aburahamu yatoranyijwe akaba umwizera, ababwira ukuntu bagiye muri Egiputa, ababwira ukuntu bahuye na Mose, ababwira ukuntu bahawe amategeko,
ababwira ubuzima bwose baciyemo, yarabibutsaga arababwira ati ariko na n'ubu ntimurizera, na Kristo yaje kwica ati ni umwe mwishe, ni umwe mwabambye, ati na n'ubu ntimurizera ko ibyo tuvuga ari ukuri, ahubwo murabituziza, sibyo? Ahubwo murabituziza. So rero uru rugendo rw'abana b'Imana, ubuzima ibacishamo ni ubuzima bw'urugamba. Rero ntitukinube, ahubwo tujye dushima. Nuza muri Yohana wa mbere avuga ngo mwishimire ibibagerageza ko atari bikeya, mubyishimire. Sinzi ibigeragezo kano kanya uri gucamo, ariko ndagira ngo mbibutse ko nta mugaragu uruta shebuja, nta uruta Yesu. Yesu yabiciyemo. Muri Yesu aravuga ngo n'ishusho ye ngo ntiyari ngo yarageragezwaga, ngo akababazwa, ngo ishusho ye ntiyari ikunzwe, ngo yirirwaga mu mihanamanga. Bishyire mu buzima bwa buri munsi wumve uwo mubabaro yari afite, ngo yirirwaga mu bihanamanga, ngo nta muntu wari umwitayeho, ntiyari akunzwe. Niyo mpamvu bivuga ngo ni ibuye rya abubatsi banze, ngo yagendaga mu bihanamanga, ngo ishusho ye ntiyari akunzwe, ngo yahoranaga agahinda. Niko muri Yesaya bavuga. Bivuga ngo nta mugaragu uruta shebuja. Ntabwo twakwitwa ba Kristo tutameze nkawe, duca mu rugendo. Ariko Kristo byarangiye yiswe umwami w'abami. Uwashaka gusoma iyo nkuru yajya muri Yesaya mu gice cya 20 niho yagikura. Ikindi, hari intwari zo kwizera. Intwari zo kwizera ngo barakubitwaga, bashyirwaga mu mavuta, barababazwaga umunsi ku wundi bukira. Ngo ariko ngo Bibiliya ikomeza ivuga ngo abo, kandi abo ni intwari zo kwizera ryo mu isezerano rya kera, ngo abo ngo n'isi ntiyari ikwiye ko bayibamo, kubera ubwiza bari bafite, kubera umuhati, kubera gushira amanga, bakemera bagakubitwa, bakicwa, bagashyirwa mu mavuta, ariko bagakomeza bakavuga kwizera kwabo, bagahagarara kwizera kwabo. Ngo abo, ngo n'isi ntiyari ikwiye ko bayibamo. Niko Bibiliya ikomeza ivuga. Noneho Petero arabaza ngo ese abakurikiye Kristo, abagukurikiye bazahabwa iki? Ndagira ngo mbabwire ko imibabaro ducamo, ducishwamo, ariko amaherezo bigenda neza. Izi ntwari zose zo kwizera muri Bibiliya zarangije neza. Nta warangije nabi. Paulo yarangije atuje. Bara bose bamuhize, bamufunze, ibibazo yahuye nabyo nta na kimwe cyamwishe. Yararyamye ku gisasiro, yararwaye, arangiza ubuzima neza, sibyo? Arangiza ubuzima neza. Ariko aravuga ati narwanye intambara yo kwizera. Iri jambo ndarikunda cyane, ati narwanye intambara yo kwizera. Riboneka muri Timoteyo wa kabiri 4:7 haravuga ngo narwanye intambara nziza. Yabanje kuvuga ko ari nziza. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, sibyo? Mujye mwukunda gusoma amateka ya Paulo, yabanje kurwanya Imana. Iki ni ikitwereka ko aho waba uri hose, iyo kure, iyo ba data bavukiye mu gupfumura, bavukiye mu kudakizwa, impuhwe z'Imana zirahari n'imbabazi, ubasha kwinjira kugeza aho wumva umutima utagucira urubanza. Wazanataha ukavuga ngo narwanye intambara yo kwizera. Aravuga ngo narwanye intambara yo nziza, abanza kuvuga ko ari nziza. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo. Ikiza cy'abana b'Imana niyo agiye kuva mu isi arabimenya. Ati narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Urumva? Ngibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka. Yahise amenya ko abikiwe ikamba ryo gukiranuka. Yahise amenya ko atashye neza. Yahise amenya ko misiyo yahawe yayikoze neza. Yahise amenya ko umwami Yesu azamugororera, ahita amenya n'ikamba. Ati narinze ibyo kwizera, narwanye intambara nziza. Natwe Yesu adushoboze iryo shyaka turigire, turwane intambara zo kwizera. Turwane tuvuga ngo turwane intambara nziza. Ni intambara nziza, ni intambara itarimo amanyanga. Hari intambara muri isi turwana zuzuyemo amanyanga, ariko aravuga ngo narwanye intambara nziza, ngo narinze ibyo kwizera. Bivuga ngo ibyo umwami yamuhaye yabirinze neza, yabihagazemo neza. Ngo ibisigaye mbikiwe ikamba, ngo ikamba ry'ubugingo.
ataranava no ku isi, ngo ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka ngiryo umwami wacu umucamanza utabera azama kuri urya munsi. Tujye turwanira ishyaka nk'iri ngiri Pawulo yarwanye, kuko yaravuze ngo byibura mushyire ikirenge mu cyanjye. Nta nubwo yavuze icya Kristo, yaramaze kumenya neza ko ari umukiranutsi, ati byibura mushyire ikirenge mu cyanjye. So uyu munsi rero nifuje kubaganiriza ko twihanganira ibitugerageza, tumenye ko tubika ibikamba, tumenye ko tutanuhihira ubusa, tumenye ko tutababarizwa ubusa, ahubwo icyaba cyiza ni ukumenya ngo ese intambara ndwana ni intambara nziza, ni intambara yo kwizera, ntabwo ari intambara yo kugira ngo umunsi uke undi uze. Ese intambara turwana ni izihe? Gusa nagira ngo mbibutse ko uru rugendo turi gucamo Uwiteka aruzi, Uwiteka araruzi. Ni ubuzima Imana icishamo abantu bayo, kugira ngo ku munsi w'urubanza tuzambara iyo kamba twumva twemye. Kandi ntuzatekereze ko umunsi w'urubanza ari umunsi wa nyuma. Buriya iyo uvuye ku isi biba birangiye. Bibiliya iravuga ngo Imana yacu ni Imana y'abazima. Ni ukuvuga ngo ufite gukora ibyawe ukiriho, ariko kirushaho twihanganire ibitugerageza. Bibiliya mu Baheburayo 10:23 iravuga ngo dukomeze twature ibyiringiro byacu. Nta muntu n'umwe waba ukijijwe utarahura n'umuntu amubwira ati warasaze, ibyo mwirirwamo ni ibiki? Ariko biravuga ngo dukomeze twature ibyiringiro byacu, ahubwo dusaba Umwuka Wera abituyoboremo neza tutayoba, kuko hanze hari ubutumwa bwinshi butandukanye bushobora no kutuyobya. Dukomeze twature ibyiringiro byacu. Noneho hari ukuntu Yakobo yavuze ngo erega abana bato ngo muhumure, nguri muri mwe aruta uri mu bisi. Noneho Yesu aravuga ngo mu isi mugira ibibabaro myinshi, ngo ariko muhumure nanesheje isi. Yesu yanesheje isi, yanesheje isi. Uzajya uhora watura ibyiringiro ko uri muri wowe aruta cyane uri mu bisi, kandi ngo uhumure nanesheje isi. Hari ahandi hantu bavuga ngo muri Yeremiya ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Ni nkaho yavugaga ati nubwo mubabaye, nubwo muntakira, ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Mukomeze mwature ibyiringiro byanyu. Ntuza aravuga Yobu aravuga ngo uko biri kose nzi ko umucunguzi wanjye ariho azagaragara mu isi. Ni nkaho yavuze ati ndabizi uko biri kose nzavamo nemye. Nongeye kugaruka kuri rya sengesho rya Yobu. Nuvuga ngo bijye binadufasha gusenga muri ibigeragezo turimo, muri urugendo turimo. Yobu yaravuze ngo icyo nzi cyo nuko nzabona kongera kubona urusengero rwera. Yari ari mu nda y'urufi. Nuvuga ngo tugereranye iyi nda y'urufi n'ibigeragezo bya buri munsi, ariko aravuga ngo icyo nzi cyo nuko nzongera kubona urusengero rwera. Ni hahandi uba utizeye ngo uzabibona gute, uzabibona ryari, ese bizagenda gute? Ariko avuga ngo uwasezeranyije ni no kwizerwa, no kubikora azabikora. Ahubwo making sure ko icyo kigeragezo urimo ari icyo wasezeranyije, atari icyo wishyizemo. Kandi nabwo niba ari icyo wishyizemo cyangwa wisanzemo, saba Imana ikigukuremo. Wambaza uti icyo wishyizemo. Hari ikigeragezo umuntu yishyiramo agaca inzira itari yakakishyiramo, ahubwo icyo yisanzemo ni ikigeragezo kiva kuri karande y'ahantu aturuka, y'aho yavutse. Ariko ibyo byose umucunguzi wacu ariho, ngo abasha kubyeza, abasha no kutubohora. Nta kintu na kimwe Kristo kimunaniye, nta kintu na kimwe. Niba amaraso ye tukiyatura kuri iyi saha agakora ibitangaza, ni uko amaraso ye yabaye amaraso yera. Kuva uwo munsi kugeza uyu munsi aracyari amaraso ari valide. Ni amaraso mashyashya, ni amaraso yoza umutima, yoza ururimi, yoza imitekerereze. Ni amaraso abohora. Ndabashimiye cyane rero. Reka dushime Imana tunayisaba idushoboze kugenda muri urugendo turwane intambara yo kwizera. Mwami Yesu Kristo, Mwami mwiza, ndagushimiye cyane kubw'aya masaha, ngushimiye kubw'iri ijambo. Ndagushimiye Yesu. Reka uru rugendo turimo udufate ukuboko, reka udukomeze imitima. Abatentebutse ubegure, abananiwe ni wowe uzi aho bari, abananijwe n'imitima ubahe kwihanganira urugendo turi gucamo. Reka Data mwiza, imbaraga zawe, imbaraga zakuzuye ziganze imitima yacu, ziganze ubuzima bwacu bwa buri munsi. Reka uduhe gutekereza kwawe, reka uduhe kwizera, kandi uduhe guhatwatura ibyiringiro byacu. Ndagushimiye cyane Yesu kubw'iri jambo. Ishimwe no gukomera n'icyubahiro n'ibyawe Kristo.
ushibwe ushimwe. Ndabakunda. Shalom shalom. Ibihe byiza.